mwongeye kwirirwa abakunzi ba PCTV ni wa mwanya mukuru mu Kinyarwanda mujye kugezwaho nanjye Patino dore zimwe mu ngingo z'ingenzi zigiye kuranga amakuru yacu. Muri Nyaruguru umuturage yarivuganye ihene nyuma y'uko ngo yari mwoneye imyaka. Karere ka Gasabo hazwi nka Karayezi Ndera impanuka ikomeye yahabaye bamwe baravunika abandi barakomera. Umurwano ukomeye wahuje abafana ba Peri na Rayon Sport wakijijwe na bamwe mu bafana ba Kiyovu. Muri Syria haravuga inkuru y'uko umunyamakuru wacu nawe ubwe yahapfiriye. Mu karere ka Nyaruguru ihene bari bahishe bimwe bibi cyane koko nyuma y'uko ngo basanze iri kurya imvange z'umuturage yihingiye mu murima we baragundagura dore ngo ihene irumirwa we. Yusuf tubwiriye nkuru mu karere ka Rulindo nahanyuze ndi mu kazi banza kunyura ku mugabo wari uri gushinjwa ko yibye ubuki bw'abandi inzuki zamuriye koko yewe we zari zamuriye koko gera kundi mugabo wari uri kugundagurana n'ihene gira ngo ni umusazi ariko nyuma yo kwitegereza nasanze afite ukuri kuko ngo iyo hene yari iri kona mu murima w'uwo mugabo ndetse iri kumwe n'umwana wayo. Umugabo yazinize koko azirya ingumi zaje kuva n'imyuna ariko nayifashe abantu batari kubireba. Hashize akanya gato nibwo nyiri hene yahingutse abona ihene ze zafashwe kaci cyangwa se umunigo nawe kimwe nk'ihene ze yateye umunigo nyiri kuniga ihene ze aramuniga koko karahava. Nakomeje ndabireba n'amaso yanjye birangira nanjye ndi umugeri wa danje barwanye karahava kuva subuyi kugeza ku mugoroba nyibashungereye ngiye kubakiza byarangiye nanjye ndiye ikofe cyangwa se umugeri wa danje iryinyo rimvamo n'ubu ndi kuvuga aya makuru ntaryo nyifite. Kirambika muri ibyo byatsi ngo nibiki biri kukirya kice mwamaye inkurusha wampaye inkuru yemwa. Igihe barwanaga ihene yari iri ku ruhande yumiwe ibireba yigaramiye bareke barwane babahaza gusa ku ruhande iyo hene yakomeje yirira imvange zayo. Ubwo ihene yari iri kurya imvange zayo nakomeje imbere njya kubakiza dore ibintu byambayeho. Yesu nyiri mwe mweretse ku Rwanda umunyamakuru nibirero wandi ku ndakubera ndakubera kuko ndakaye nakumena sifige ukamera neza mwereke gutumure gutumure wanditse wambabariye ko wa mugabo uzikishisho barimennye ariko se abana baturage murangiriza shako ndamurekura wamakwanjye ndamurekura niko wa mugabo ubundi ibi ni bikimwe abanyarwanda. Ese mudugu kuki umudugudu wawe ari wa mbere uberamo ibintu ntazi nyuma y'indaya ngarutse hano ngiye nje gukiza ihene ariko nawe ubanze budushaka impamvu kuki buri gihe uza ariko hano habaye intambara ahubwo ubanze nawe uziteza. Umudugudu wanjye habamo amahoro habamo abarukure ahantu birirwa basenga ubanze rero uzana intambara kuki buri gihe uza ahangaha ariko buri gihe harimo intambara. Oya byemera wa mugabo iyo hano hatabaye imirwano y'indaya haba imirwano y'imyamaswa ngo bapfuye ihene ngo bapfuye ibiki ibyo ni biki mu mudugudu wawe ako wanamungane wawe nanjye ikibazo ndakibaza ngaho ubushize harwaniye indaya ngo zaciye umugabo igitsina none ubu ngubu ngo noneho bari gupfira ahubwo reka ninjye ko nazo batayiciye igitsina ariko rero ndasaba ubuyobozi bubishinzwe buzamindurire kuko uyu nta mudugudu urimo ngaho indaya ngaho barwanye bapfa ihene aya wande kuye wa mugabo we ko bivuga yuko ubu atari ubwa mbere ubonetse u Rwanda ceceka ngo mbanze nkubwire bankubita gutandeba wambasire Timbere wande kuye wowe wa mugabo we kuri kurwana n'itangazamakuru ngereka mbanze nkubwire ikibazo ngiye mfite kandi wenda gukubita reka manze mbikubwire sibyo niba ibintu byose byarakunaniye kubikora reka ngiye nikorera akazi nshoboye umugabo w'igituza wa mugabo reka ngiye bikubwira ryo ngushinzwe iki ngiye ndishinzwe itangazamakuru umenye ko rero umwanya wafashe uri kwiga itangazamakuru ngiye narindi muri gym nafashe umwanya ndahinga urumva ndahinga urangije mbona irangigere yananiwe kuzirika ihene yayo ije wande twangatanga amakuru ariko wowe kandi agukubita nawe mu kimbo kiri ihene kabanze mbikubwire iri hene urumva izo ubwenge urumva kitarajya mu muhanda igikamyo kigonge kuki irenga imirima nk'icumi kuki itajya kona mu murima wayo ikaza kona mu murima wanje ibyo bintu nakarengane nimba utabasha kwikubitira ihene ngizajya nyigukubitira uri kumva ari amahembe
ndayakura nze nyagutereka urumva wanjye nayimbwa we yamuswitana ngo uri kurwana n'uwo mugabo uriya mugabo ushize yakubise umugore wanjye nishakiye natanze inkwano z'ingurube urumva ageretseho no kugaruka gufata ihene yanjye uriya muswitana kucyo waragenda ngo abayobozi ijye mumvuganire kuki ibyo byose bibera iwanjye gusa uyu muyobozi nawe bamwimure nibamwimure kuko ntashoboye aka kazi ahantu baramunaniye ugana n'itangazamakuru wa munyamakuru wo ufite ubwenge kuki uri kumbaza ibibazo bitarimo ubwenge ndagukubita kandi aho biva bikagenda waje kuye wowe waje kuye wa mugabo biragaragara yuko ari wowe udafite ubwenge reka ntamurigire umunyamakuru wanjye ariko ugiye mu rugo mahore niko narengana amahano ufite nayicira na remere ariko none wakoze niko ibi biro ni inzoga zitemewe imbwa gusa kamera uri kureba amahanga muri kamera urabona asa neza ara ijije ko umuntu uva rimeni navuye ku itangazamakuru ryo nkoreraho ndi muzima ariko nkigera hano baje kumena umunwa uyu mureba ni umugeri bankubise ndamenyesha we bosi ko nutangishyura iyi video itari bukugereho mwana we Yusufu ubona wagenda ndapfuye mu karere ka Gasabo ahazwi nka Karesi Ndera ubwo imodoka yari ijyanye ababana n'ubumuga muri siporo izindi moto zagonze abari basigaye mu kigo batagiyeyo dore ukuntu byagenze uzi iki gikoma na sukari mu bantu munyihanganira ariko inkuru ku buryo burambuye n'umunyamakuru wacu Shema Fabrice Ruwatubereye ni kamwe mu gace kagize umujyi wa Kigali ubwo narengeye kwitarira n'inkuru mbanguye ku yindi nkuru ntari nateganyije ariko nk'umunyamakuru kiba kituraje nshinga n'amakuru twahasanze accident imwe mbi cyane igikamyo cyari kimaze gukubitana n'umumotari ahazwi nk'Ikaresi Ndera hari hamaze gucaho abafite ubumuga bwo mu mutwe bagiye gukora siporo twagerageje gutara inkuru ngo tumenye ukuntu byagenze tuza gusanga nta muturage wari uhari uretse bamwe mu bafite ubumuga bwo mu mutwe batari bagiye muri siporo babyiboneye umva ukuntu batubwiraga bitewe n'uburyo babibonye byari wakiwaki n'iki batarama amakuru umva bagiye kuyama umva ibintu bambwiraga umva noneho uzi itegeko rya Newton ye baba we kugira ngo dupime umuzenguruko w'iki kirere ufata p times s times x over shoulder none ngiye nkahita mbire urumva ariko nitegereje ngiye kubona abaramanutse akimanuka nahise mbonamo yihe formule ya formule imwe bavuga ngo y kilowatt times x plus y bingana na y the flower ibyo bintu urabyumvisha noneho ngewe ikintu nkundira ibintu nabitegereje mbere yo kubatabara sanga si ngombwa ahubwo hari formule zavuzwe nande n'umushakashatsi umwe bita Charles Chaplin urumva nanjye mpita nyikurikiza ndababwira ati rero kane ukubye kane ni 14 ariko kane ukuyemo kane ni 9 urumva umva iyi satura y'umutuku ni nabwo bwa mbere nyibonye mu buzima bwanjye umuntu yaje aramukubita ngiye kubona mbona bamukubise muri ntera mu kwabera hamagara numva ari guhamagara muri ikinyazina mpamagazi none ngiye kubona mbona kinyazina nyereka ndamubonye dushushanyije imbonera hamwe mbona hari n'indomo n'indanganteko yamukubise none ngiye kureba nibaza ntusi uyu mugabo kari kwabira nareba nkumva ari kwabira muri mpamagazi namurira nkamubona muri nyereka ubundi ibyo byo ni ibiki noneho ubundi waje kumbaza amakuru inkande hari ikintu kimwe nakubwira karekanye kubwira none ngiye kongera kubona nkanjye wize ikinyarwanda ngiye kubona mbona ntabwo nzi byari byo ariko ubundi ihene arya nakubwiye ihene hako ndumva ntabizi neza nabaguha kangahe uwa mbere cyangwa uwa nyuma iyo yari imyanya yanjye ariko ino manuka ntabwo yacimishije iyi hene yari kuribwa icyo nkubwiye cyo none urumva bakimugonga mu kinyarwanda ibyo shimwe rigire hano aka kantu rero umaye
aka kantu urabona ko ari umukara, aka ngaka rero ubu kari muri ruhamwa. Uwo mugabo nawe bamukubise ahita asa nk'aka kantu, ubwo urumva uwo muntu ni ruhamwa nawe. ndanagiye kandi nyuma yo gukomeza bipunaza byancangaga nkavuga ati akose ubu ibi ni ibiki koko mbireke cyangwa nikomerezaho nanjye gutara amakuru, ariko nk'umunyamakuru w'umwuga ndakomeza ndahatana umbe byabo n'abandi bambwiye. nge rero ukuntu mbibonye hariya mbonye ikintu kimeze nk'igikamyo kize kibumbabumbye nk'icyondo kiraza arakikubita hasi kiba kiragore mbona ibisima hariya birimo biragenda, ariko ikintu nabonye ni uko cyo uriya muntu yarakomeye nka bloke sima, kuko we nabonaga avuga ibintu bimeze nk'ibyondo bizi by'umutuku. nge rero nibwo kuntu ngiye ndamubaza ati ubundi zuramemba iki ni ngombwa kuko amakuru wanze ngewe mbwira kiramemba ntabwo namarira umwuka wanjye w'ubuzuramemba iki wowe. Baturutse rero mbona bameze za bolognese. Bageze ahangaha yavuyemo karoti yamurambitse mbona havuyemo intare, nibwo natekaga iyi sosi rero yari amaminini boyiro y'umukire nayitekeye muri hoteli y'inyenyeri 30. Noneho ngewe icyo gihe nakaranze ibitunguru numva birahumuye, ndangije nibwo nahise mbikora gutya neza bangaranze indi sosi bita amateke. Ingofero yanjye se kuyijyanye ibibuze arya ubundi turi mu biki? twaje kukubaza inkuru byagenze bite. Ntabwo ngenda umusazi rero. Ikimutereka hariya nibwo yari arya ngo ingofero yatetse neza teka ndahumuza. Perezida yaririye hara mu Rwanda. None se ibyo bihuriye n'inkuru kukubaza byagenze gute? Yari mu imva ngewe nyibibona nasanze ibisosi ryoshye yamukubise hari imyegura neza iramushyingura je nahise nitahira bima amakuru ndanayatanga ndanayavuga ndanabasomera ndangije ndavuga ngo bazansange mu gikoni over waduha amakuru muri make ko byagenze. Yo urinda umbaza ndi umunyamakuru uciye bugufi umunyamakuru si ranka mu peti yabo ndi umunyamakuru ndi umusivili nashinja avuga n'abasivili uzinze gusimbutse ngo ugire ngereho ndi koporo hasi over makuru bire ndumva bigora ndi majoro ndumva turi mu rwego rumwe sha tubwire ko byagenze rero. haryo ukumbaza impanuka yabaye hano wari uhari cya gisasu cyaturitse kare cyaturitse ariko usibye ko twase tukizimije mbona kimeze nk'aho mbona cyangwa nkoresha kera yitwa rubaho urayizi yarasaga mu birometero nka 600 ndayizi cyane ndanayibuka iyo nyishatse buri ngiye nyibura ariko hari ngiye nkoresha nk'aka ngaka kano karaturika nukabone gutya hanyuma iriya nyamaswa yaje iragonga imaze kugonga mba nyibonyemo nk'igisasu uri ngogo ki nkuko nari mbigiteze n'ubundi nta makuru tuhabonye. aduye namwe murabyiboneye amakuru muzaze muyishakire. Umurwano udasanzwe wahuje abafana ba Perineri Rayon Sport nyuma yuko bari bahuriye muri kongere ya Ferwafa yo kwiga ku kibazo cya shampiyona. Ibyari inama byarangiye bibaye mu Rwanda. Inkuru ku buryo burambuye n'umunyamakuru wacu Rwangura Axel. Dukunda barika dukunda umukino gushimisha haba mu Rwanda ndetse n'imahanga yakunda rero dukunda barika dukunda mu Rwanda ndetse n'imahanga n'ikipe haya hatari ono ni
arimanukira 5-5 APR FC ndetse na Rayon Sport ku munwa bahatana hano. Dore intambara y'amagambo yabanje kuba hano. abiseri rwose nka nk'umuvandi murabizi urumva Jewe rwa rutabura gatsinzi sitayiva ukipira n'ukutumana rero kuncirere ni ikipe nta gikombe imyaka 4 nk'abasinda imyaka 10 twebwe dutsinze igitego cya mbere bazimisha amata dutsinze icya kabiri Bazimisha amata. match ivuye hehe iyo hejuru za Gisenyi tuje i Kigali turabatsinze nabo ibikombe by'amahoro twaratwara ikipe ningisha ikipe yambaye isoka mu ntwari reka nkubwize ukuri uyu yitwa wa Nyanza yabonye itike yo kujya mu Bwongereza gufana gikunde mvugira ngo Emirates hari umufana wa Pele wari wajyayo yahehe bazinye amata batsindwa igitego bakazimika dusonga amazi y'ubugari kuko baza tugasangira iminota iri baba bavuyemo nakubyuka n'abashonje nyuma y'intambara y'amagambo yabereye hano nka Rugangura Axel naje kuvugana n'umuvugizi wa APR umva ibyo yadutangarije ko ikipe yawe irimo imyigaragambyo nk'uko abafana wa Rayon Sport wabivuze niko bibona fond nta musirikare ujya ukora imyigaragambyo bitewe n'umwitozo barakoze ni ibintu by'abasivile nka biri ndakeka ubonye ibintu bibereye hano bari abafana ntazi ngo ni kubankunda match bikirinda biriya bintu ntabwo babisanga mu ikipe y'igikona bari abasore banjye bafite umwitozo uhagije bavuga ko ikipe irimo ikibazo cy'imishahara niko bimeze fond wari wumva RDF yagiye gusaba inkunga hanze ko naho nabyumva fond ntabwo bibaho ikipe y'ingabo ni ikipe y'ingabo izo kipe z'Imana rero tubarekere iyo mana yabo sinzi niba izamanuka ryari ngo bayishe ibikombe ndakeka murabazi abantu batazi no kwirinda covid so barimo baraduteza ikibazo dore ikipe y'igihugu cyo bundi harimo abana bangi bayigiyemo ariko kubera bari abasivile basigaye bazanye amabondo n'inda batumye ikipe y'igihugu umwitozo sinzi afande urakoze murakoze namwe nago Rayon Sport nk'ikipe yanjye ntago yahangana na karaga kipe k'amafuti nka kariya Sadate agitanga interview bamukuye muri kamera mu buryo bubi cyane nyikomeza kwibaza ibintu byinshi hano natereye akajisho ku ruhande mbona ibyara amagambo bibaye intambara reba intambara ukuntu yari imeze na APR FC nyiragasazi hano bamwakutunwa Rugangura nkaba nahimanukiye nkunda match yisabira umukobwa nyiragasazi utunwa hatari ndabona abaguruka bose ndabona APR FC ifite imbaraga nyinshi hano baragarutse iyi ni Rayon Sport muri kubona ifite amakare n'ibintu byinshi cyane hano ari nako dushimira abaterankunga hano hatari mbashimira mwese kuba muri kureba iyi mirwano iri kubera hano nyuma y'amagambo menshi ya Rayon Sport ntari inkuru nta n'ikintu kimwe numvishe nka Axel Rugangura nari nahababereye kugira ngo numve amagambo amwe namwe y'amakipe ahora hanganye hano mu gihugu bikaba birangiye nta kintu numvishije nkuko inkuru yose mwayumvishe Rugangura Axel PCTV sheri ufite imbavu nyiza dukomeje mu makuru y'imyidagaduro ngo APR na Rayon Sport abafana bayo barwanye ngiye makuru navuze zirata amakuru noneho tuyakomereje muri Syria ngo umunyamakuru wacu ashobora kuba ubwe yaturikijwe n'ibyihebe nyuma y'uko baje kumusanga aho yari yagiye gutara amakuru ngo bahaturikize igisasu inkuru ku buryo burambuwe n'umunyamakuru wacu ntambara stone ariho kuri technique ariho ariko ashobora kuba ariho ku buryo burambuye ntambara stone murimo murareba ntago ari imikino ndetse ntabwo ari imiseso ariko nanjye nabyegereye tunatari gwena bate ari ntago ari amavuka ahubwo ni ibisasu ni bya misire nta nubwo bisanzwe genda gwena babakuru siri byije gwena gutaha amakuru akurse gwena gutaha amakuru Stone waduhaye inkuru mbere y'uko upfa kuhashaka kugapfa Stone uri kunyumva neza izina ry'Imana datana tekinike mushaka uburyo tumushyingura reka
reka amakuru yacu tuyasoze twakira umuvugizi wa polisi kugira ngo atubwire ku mabwiriza mashyashya yo kugendera muri iki gihe cya covid ndetse n'icyo asaba abanyarwanda muri rusange. Afande turakwakiriye muri studio. Murakoze cyane. Afande, wenda mbere ko dutangira ikiganiro muri rusange twumvishe ngo usigaye ukunda nawe imiziki nyarwanda, se koko nibyo? Ntabwo wambeshye. Muri iyi minsi se ni nk'akahe karirimbo mu by'ukuri wumva ko kari kugukorera iminsi? Hari akaririmbo njya numva iyo ndi nko mu modoka kitwa Umunamba. Afande ndumva ari sawa rwose. Nose buriya yumvishije wowe nk'umunamba, dore ko akenshi mu modoka dufite n'umwanya munini, yumvishije nk'umunamba wumva ari iki? Umunamba numva ariko nkawe nk'umusore uri mu kigero cy'abasore b'imyaka 25 ndabona ubizi kundusha. Afande nye nka twenda tubyumva gutya ko ntabwo ubyumva neza, nkaho wumva ari nk'icyo uvuze Umunamba. Umunamba oya shaka nzi ko ubizi kundusha. Afande nta yindi ndirimbo ukunda muri no minsi? Indirimbo nkunda zino za kera cyo mu gihe cyacu nk'Imara. Tuvuga nk'izo mu rubyiruko nyine muri no minsi. Okay, ara karirimbo gashyashya k'umuhanzi witwa Meddy. Meddy hari igihe twigeze kumufunga bituma ntangira kumukurikirana cyane. Okay, na wundi muhanzi se wabukunda? Hari indirimbo yindi yitwa ku Gasima. Ura muhungu we nyiri Gasima dora tumufunga cyane. Gose ndumva ari hatari. Ako ntacyo nyato. Afande rero turakwakiriye kugira ngo ubutangarize abanyarwanda bakunda gukurikira televiziyo yacu ko muri iyi minsi urana dufite ikibazo cya covid, kandi dore ko iri kugenda ikomeza inaguka abantu bari gupfa buri munsi, bari kwandura ari benshi. Amabwiriza mashyashya dore ko turi no mu mwaka mushyashya wabwira abakurikiye televiziyo yacu ni nka yayo? Dongera nkibutsa abanyarwanda ko coronavirus nta munsi mukuru igira, nta mugore igira, ntitereta, ntijya mu makwe. Coronavirus nta mwaka mushigira. Ndongera nkamenyesha abantu bose, abatura Rwanda bose ko coronavirus ubu ngubu igeze ahantu habi cyane. Usibye guma mu karere twatangije by'umwihariko umujyi wa Kigali ho ni bibi cyane. Nyuma yuko guma mu karere isanzwe mu mujyi wa Kigali, guma Gasabo, guma Kicukiro na Nyarugenge hari na guma huri. Wowe uri muri salon de coiffure guma aho ngaho uri, wowe uri muri boucherie guma muri boucherie, wowe uri muri Yutongo ndi kukureba guma aho ngaho ntago ukarabye we. Wowe uri ku igare zamura ko gapfuka mu ndi kukureba guma mu rugo nk'ibisanzwe. Nawe mu byo uri kose umwana mwonse neza uri aho ngaho. Guma Kenkayori, guma Papiteri, guma Saro, guma mu Gacinjiro, guma muri bisi urimo. Nawe munyamakuru guma hano muri studio yawe, nawe mu cameraman uri aho ngaho ndakumenyesha ko ugomba kuguma aho ngaho uri. Ese Afande abari mu kabari bo nabo bivuze ngo ni guma mu kabari? Ibyo ngibyo byo biratandukanye cyane. Kavemo va mu kabari. Afande ibyo bintu ntago birengereye kuko tutabeshye. Erega iyi corona nayije ntire ntago igushyiramo imbabazi. Abantu bari gushaka gusangira ngo ku minsi mikuru, coronavirus nta munsi mukuru igira. Ngo muri gushaka kunywa amayoga asoza umwaka, uyu mwaka urarura. Inzoga y'uyu mwaka irarura. Nkongera nkibutsa abatura Rwanda ko kaba akabari kamwe gasanze k'akabari, kaba akabari kamwe kihisha kakavamo akabari, kaba akabari kaba kishe muri botike ariko kahindutse akabari, ako karafunze kugeza ubu ngubu. Afande arakoze cyane ku bw'ayo mabwiriza mashyashya ya covid-19. Tubona no kumushimira Afande, murakoze cyane ku bw'ayo mabwiriza. Murakoze cyane kunyakira, ndabona hari impanuka idasanzwe ibaye. Dukomeza duherekeza Afande tunasoza amakuru yacu. Afande mwakoze kubitabira tumire bwacu. Murakoze cyane. Nakubwiye ngo icara aho ngaho. Bigaragara ko nawe uri umuntu utubahiriza amategeko ya covid-19. Iyi studio bayikunda.